La fait faire passer. Non, non, non. Kongs, Kongs, kuta mia Kongs. Ok. Benny, yes. Benny! Va! Ja, maar hoe is het zo? Ewan, kan ik een boer niet mama jou? Kom maar aan, misschien. Mani boni dzidzi ay. Aka kani kweza. Kishona kamera tulianza kulia. Ha ha ha.
Ubizi ni cyane. Cyane. Bueno. Tu veux ça bien dans le corps, j'avais mis le vent. Kako pa stiga, kaj ne? Ne vim, bi zne, za kako ste ti. Vinov. Kriz dira. Kriz dira, kriz dira, kriz dira. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ali je se, ali je se. Jo. Abedi. Na familie. Na familie. Makarere tekinike kwa kundi niki niki takwantu waruri kabisa cyangwa akuziko uziko bafashe make up arimo mwatinye mwamu mwatinze awaa gota tumwe ngama bawusirimo na kubivira Kongs, okay. Nico. Nice. Tu sais d'ici là. Et photo quand il y a quoi Instagram on dit que yavuze ndamwumva aho yaba ari hose yavuze ndamwumva byakoze pe Ya, pero ya. Ya, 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 ya
Non mi piace se non mi piace. Perché non vi sentite benissimo dal mondo? Benny è. Benny! Va! Abbiamo uscito già! Ewan, quello che può venire mamma mia. Come era questo? Mani buoni di sociali. Ah, cara, che amico è questo? Ti sei una camera di evidenza qui? Allora, dottore, sono una capita di fungo. Bello, sono una capita di fungo. Fatia. Già sarei avvicinato, già sarei avvicinato.
amafoto Adrite Danny Oya Oya Umari kubagani Tukwetu kaje kubagani liza Yola ariko nzashaka kwegera ishyaka rero ivuye imana
ibintu bikoze mu gihe cyiza mu gihe twese turimo tugifite amafaranga ndabeshya ndabeshya dufite amafaranga n'abashoramari benshi rero imbaraga zacu umwete wacu umurava wacu tuzawukoresha kakano kanya tumenye ko ari imvura itangiye project kandi project yari dutumiyemo tuje kuyironshe nibwo twayironshe umuramutse uzaburamo rero no project atweretse azaba atangiye kudutengwa twese twiyemeje amasuri yose rero tuzajya dutangira umushinga kandi tuzongeye twicare turi ngo turushoje turi noneho aho umushinga uri kugomba kuhasoreza ikintu nabwira rero igicaro kizaba harimo madamu na bwana ikintu nabwira rero arabona ngo ni ishyaka ngo dufite kuraje n'undi ngo ayiteye icyo twakubwira ni uko ibikurikira ni byiza kandi bizabigufasha mu byanze bikunze amafaranga arahari turayabitse aratubangamiye turayabika bakayatwara ariko no iyo ajyanye byaba byiza kurusha rero ivuri ushyira umutima aho umenya ko bikunda kandi bishatse gukora na vuba kugira ngo tutange hakiri kare urakoze rero uzagira agatege ukorera imbere imana izaguteza intege zo gukomeza kubaka urugo no kurwubakira no kurwubaka urakoze kubaka urugo kubakira urugo no kurwubaka ubundi njye nemeye ko ibintu biri seriye mbona tugeze hano bazanye ibyo kurya ibyatsi ntabwo byitaye ibyo hasi ntabwo biriya wenda ko hari utuntu barijya bakina ntabwo utinze za mpuraka buriya bari gukina zabo cyangwa ni ishuti bari gukora ikintu cyamwe ko ashobora kuba ari ishuti hari ukuntu yateye ivi cyagiye aje birangiye mbona barongiye basubiye barafoto turabona ni ifuti yapfuye wese agiye gusubira tuje hano ntabwo imanza biri seri ntabwo twarya ibintu bimeze gutya turi mu ishuri naho ubundi ni umuvandimwe ukundana rwo barakundana pe ibuka bwa mbere ibwambwira iti hari umuntu ibi tugende kumureba kugaho turayibwabanye abutse biri seri aho nkabona ni burage none ariko nkabona barakundana bikomeye cyane so imana izabubakire ubwo the next ubona nibwo nzamenya peshe nimbura ntashye njyenyine abamenya abakoze kunsubiza umwanya yari yashimuse ndamushimira kuva dutangira ngira urugendo kugeza kuri iyi saha yambereye umuntu mwiza birenze uko nabitekerezaga tukimenyana ubu ntabwo ndi muri pozisiyo yo kuvuga ibintu byinshi kuri we ko mushobora kugira amarangamutima ariko si yo ive ni umuntu w'umugabo mu by'ukuri wenda ntabwo navuga ngo ntabwo natunguwe ariko kubera ko muzi ubundi ikintu arimo agikora neza nk'uko agomba kugikora ndamushimiye rero ko atigeze antenguha kuva ku munota wa mbere twamenyanye kugeza n'isaha n'indi myaka iri imbere Imana imuhe umugisha murakoze murakoze cyane sinzi ukuntu nari kumubera mwiza we atambereye mwiza wenda ashobora kuba atarakoze hahandi umuntu azura kamere nawe ndabimushimira
yatumye nanjye mba mwiza kuri mwebwe mwese kuko nza urugendo kugarukiriza mu nzira hari benshi bari kujya ngo ni amakosa yanjye ariko kuri iyi saha